kuko Imana irashaka ko nubwo turi reka mbivuga nubwo turi muri iki gihe Imana irashaka ko Ururembo TV nimuhumuriza abantu banje mubahumurize niko Imana yanyu ivuga muvuga iryururutse imitima y'abanyarwanda mukomere mubabwire ko intambara zishize Imana ishimwe reka Ururembo TV igihugu cyacu kigahura n'ibyago nkabiriya bibi cyane by'indenga kamere. Ururembo TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Yes, reka tubasuhuze kandi tubifurize kugubwa neza kuri mwebwe mudukurikirana muri mu Rwanda namwe mudukurikirana muri hanze y'u Rwanda. Tubahereje ikaze, ndi kumwe n'umukozi w'Imana nkuko mumubona. Rero twigeze kuganira aho yaduherezaga ubutumwa Imana yamushize ku mutima. Uyu munsi rero tukaba tugiye kuganira nawe by'umwihariko ku bihe bigendanye n'igihe igihugu cyacu kirimo, ibihe byo kwibuka amateka mabi yaranze igihugu cyacu. Hanyuma rero ndaza kumwakira nge muri kumwe ni Dani cyangwa Daniel, hanyuma musabe ko abibwira. Uraho neza? Muraho. Amakuru Turashima Imana pe. Turashimiyera turinze muri bino bihe bikomeye, ikabikomeje kudukomeza igakomeza n'abacu. Imana baho umugisha. Twishimiye nanone rero kuguha ikaze kuri Embassy TV. Murakoze, Imana baho umugisha n'abadukurikiye. Imana baho umugisha kandi bakomeze badukurikire. Iby'Imana dusizemo ni ibintu birebire bifasha abantu cyane cyane abantu bo muri ibibazo byagwiriye igihugu cyacu. Dukeneye ijambo ry'Imana riduhumuriza umutima wacu, imitima yacu, kugira ngo twongere twiyubake, twibuka tuniyubaka. Turibuze ndaza kugusaba ko udufasha tugatanga isengesho kugira ngo umwuka wera aze kurushaho kuyobora ikiganiro cyacu. Amina. Reka dusenge Imana. Mana nziza, Mana ikiranuka, uri Imana ikomeye, uri Data twese mwiza. Nukuri turagushimye ko ukomeze kuturinda. Turagushimiye ko Mana umucyo wawe wamurikiye muri iki gihugu, tukaba twarongeye kubona izuba ubwo cyari cyarabaye icuraburindi kubera ibyago n'ibibazo twahuye nabyo. Mana ishobora byose, ndakwinginze reka ukomeze kudukomeza kandi uduhe kwavansa tujya imbere, wubake imitima y'abanyarwanda, wongere Mwami Imana nukuri uduhe imbaraga zo komeza gukora ibyo ushaka mwa abanyarwanda, uduhe kongera gukundana, kongera gushyira hamwe. Nukuri umwanzi uturwanya Mwami Imana ndamuhereje mu izina rya Yesu Kristo, watuma haba amacakubiri, Satani watuma haba amacakubiri, nukuri bisekibi nyikumiriye kure. Ngo bana natwe Mana utwubake, uduhe gutera imbere, uduhe gukomeza kugira ubutsinzi. Mwami utugirire neza, nguganza kandi utegeke, utuyobore kuko Imana ishobora byose. Muri iki kiganiro mwuka wawe wera tugote, nukuri ubane natwe kandi utugirire neza mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yego, urakoze. Mu buzima busanzwe warumeze neza nyuma yako tuganiriye? Nukuri nari meze neza, ndashima Imana. Yego. Ibi bihe byo kwibuka kuri wowe bimeze gute? Bari ibihe bigoye kuko twagiye tubura abacu, inshuti zacu, abavandimwe bacu. Ntabwo ari ibintu byo kwishimira kuko ni igihe kibabaje cyane, ariko Imana turashima Imana ko yongeye ikatwoherereza umuyobozi wacu His Excellency kugira ngo yongere adufashe kubaka iki gihugu nk'umuyobozi wacu Imana yashyizeho. Nukuri ni igitangaza gikomeye kuba turi kugenda twiyubaka aho tugeze ubu. Hari ibintu biri kugenda bikundika, natwe rero niyo mpamvu Imana iduhagurukije ngo twongere tukubaka imitima y'abanyarwanda, twongere tubabwire ngo Imana iri kumwe namwe nubwo twabuze abacu, ariko hari Imana yadusigiye kereti no kugira ngo dukomeze aho abacu bari bagereze, dukomerezeho. Hari abantu bakubonye ari ubwa mbere barakumenya kandi
nitwa Evangeliste Ferdinand cyangwa Prophète Ferdinand, wabivuga uko ushaka mu bushake bwawe. Niyo mazina yawe gusa? Ferdinand Mpaye. Yego. Ndi umupapa. Yego. Mfite umugore. Ubuhanuzi bwawe bwaratambukijwe, bamwe barabukunda, bagira amatsiko yo kurushaho kumva no kurushaho gusobanukirwa byinshi kuri buriya buhanuzi. Buriya buhanuzi Imana yari yaguhaye, nureba abantu bose muri rusange cyangwa bwari bufite abo bugenewe gusa? Bureba abantu bose muri rusange, kuko Imana irashaka ko nubwo turi, reka mbivuga, nubwo turi muri iki gihe, Imana irashaka ko dusiga amateka, dusiga ibyatubayeho, tukarebana n'uyu munsi, tugakiranuka uyu munsi, kuko abacu bagiye n'ukuri ntabwo dukwiye guheranwa n'agahinda, ahubwo twavanze tujya imbere. Buriya buhanuzi rero burareba umuntu wese Imana yaremye, turavuga ngo ni umukristo cyangwa n'utari umukristo, n'umuyisilamu, twese dukwiriye kuba maso, tugakora icyo Imana ishaka muri kino gihe tugezemo. Yego. Niki wabwira abantu bari muri bihe bitaboroheye, bibakomereye, bamerewe nabi bitewe no kwibuka byinshi byababayeho, cyane ko ari ibihe nyine bigoye, kandi n'amateka yabaye ku basenga n'abadasenga, ku bakijijwe n'abadakijijwe, abantu b'ingeri zose, n'amateka bakuyemo isomo rikomeye cyangwa se bakuyemo ibikomere bikomeye. Uyu mwanya no wawe ngo ugire icyo ubahumurizaho nk'uko wabidusabye kare. Murakoze cyane. Uyu mwanya mumpaye, Imana ibaha umugisha, kuko Imana ikiza ahangaha kugira ngo ngire abantu mfasha, natwe ubwacu twiyubaka. Nkuko turi mu bihe byo kwibuka, tube mu gihe cyo kwibuka kandi tuniyubaka, tugira ibyo dusiga inyuma, ubundi dukomeze, kuko Imana itubikiye Kanani yo mu ijuru. Hanyuma yuko twahuye n'ibizazane n'amage, igihugu cyacu kigahura n'ibyago nka biriya bibi cyane by'indengakamere, Imana iradushaka ko twongera tukagaruka mu mwanya, tukagira ibyo dusiga, ariko abantu babanza gukomera. Imana irashaka ko dukomera, ituzaniye ihumure. Niyo mpamvu yampaye ijambo ryo kubakomeza riri muri Yesaya 40. Twareba muri Yesaya 40, rivuga ngo nimuhumurize abantu banjye, mubahumurize, niko Imana yanyu ivuga. Muvuga ibyururutse imitima y'Abanyarwanda, mukomere, mubabwire ko intambara zishize. Imana ishimwe. Reka ngarukiraho, ni ijambo riri muri Yesaya 40, rivuga ngo duhumurize abantu b'Imana. Niyo mpamvu turi guhumuriza Abanyarwanda. Imana irabakunda Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, bakristo bene data, wiheranwa n'amateka. Imana iragushaka ugaruka mu murongo. Hari icyo Imana yagusigiye mu Rwanda, hari icyo Imana yagusigiye, yakurinze igihe bari bagukubita imihoro ntupfe. Imana iragukunda mwene data. Imana iragushakaho ko hubwo urera abo yaguhaye. Birashoboka ko abantu benshi twagiye tubura abana bacu, tukabura abagabo bacu, ariko Imana iragushaka ko wongera ukiyubaka. Imana iragushaka ko wongera ugakomera umutima, ahubwo Imana iragushaka ko uzinjira mu gihugu cyo mu ijuru. Haleluya. Imana iragushaka mwene data, komera ushikame. Nukuri niyo mpamvu yampaye ijambo rivuga ngo duhumurize. Mwene data, wowe wahuye n'ibibazo, wewe wagize amastroke menshi kubera ibizazane twahuye nabyo, nje kuguhumuriza. Niko Imana yambwiye ngo nimuhumurizanye, niko ijambo rivuga ngo nimuhumurize abantu banjye, mubahumurize, niko Imana yanyu ivuga, niko Imana yacu ivuga. Imana iri kuvugana natwe muri aka kanya ko duhumuriza abantu, tukababwira ngo nta ntambara. Imana yaduhaye umubyeyi nka marayika
kugira ngo ayobore iki gihugu cy'u Rwanda, yongere adusubizemo imbaraga, avuge ko tugomba gukora kuko Imana ari umuririmbyi uvuga ngo na nyuma ya zeru irakora. Ni ukuri twari inyuma ya zeru, ariko Imana ije gukora nubwo twahuye n'ibizazane, ije gukora ibikomeye. Ongera wumve ko uri umunyarwanda, ongera wumve ko Imana igukunda, ongera wumve ko Imana igufiteho umugambi muremure, ongera wumve ko aho wari ugeze Imana izahakurenza handi ikakugeza kure hashoboka. Ni ukuri Imana izakugeza kure hashoboka. Kandi n'umuryango wowe wabuze abana, wowe wabuze umugabo, ni ukwihumura. Imana irakuzi, Imana igufiteho umugambi ukomeye, Imana iragushaka ukomeye, ntabwo igushaka wacitse intege. Ne data ntabwo bagiye ahantu habi, aho bari Imana ndizera ko yabakiye. Muhumure, niyo mpamvu tuje kubahumuriza kugira ngo mukomere muri bino bihe, mwongere mwiyubake, wongere ukore, were guheranwa n'agahinda, were guheranwa n'umubabaro, were guheranwa n'amaganya, were ureka amaganya. Imana igufiteho umugambi, Imana igushaka ukomeye, nawe ugakomeza abana bawe, ugakomeza sosiyete nyarwanda iragukeneye, igukeneye ukomeye, uri kubwira abantu ibyabaye kandi ukababwira ko never again, ntibizongere. Nibyo turi kwigisha abana b'u Rwanda, nibyo turi kwigisha abazadukomokaho. Wowe rero wagiye ugira ibibazo bimeteye nka gutyo, ndakwinginze komera. Imana iragushaka ukomeye, ntabwo igushaka watenebutse. Tujye dukomeje, ari irindi jambo Imana yampaye, ijambo riri mu Bakorino ba kabiri, urwandiko rwa kabiri rw'Abakorino igice kimwe ku murongo wa 4. Riravuga ngo urwandiko rwa kabiri rw'Abakorino igice cya mbere umurongo wa 4, riravuga ngo iduhumuriza mu makuba yacu yose, kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yose, tubahumuriza ihumure twahawe n'Imana. Imana ishimwe cyane. Amen. Amahoro turi mu bungubu ni amahoro Imana yaduhaye, yatwohereje umuyobozi utuyobora, ashyiraho amahoro. Ubungubu turanezerewe, turishimye. Ngo iduhumuriza rero ni ukugira natwe duhumuriza abandi. Iyi si ibibazo igenda ihura nabyo, natwe tukahumuriza abadukomokaho, n'abandi bahuye n'ikibazo gikomeye, n'abandi bahuye n'amakuba, tukabahumuriza, tugakomeza bagenzi babo, n'abagize uruhare mu kutugirira n'abaduhemukira. Message nabaha nuko bagomba gusaba imbabazi, bagasaba imbabazi. Imana ashaka ko tubabarirana, uwahemukiye n'uwahemukiwe bakababarirana, kandi bakagerageza kugira ute tugashyiraho slogan ivuga ntibizongera ukundi. Turi abanyarwanda. Ababwiriza butumwa ubona hari uruhare babifitemo kuba bahindura imitekerereze cyangwa ubuzima bwa bamwe mu ibihe birarangiye by'amakuba n'amake. Twinjire muri gakondo yacu. Abayisiraheli barababaye muri Egiputa, barababara, ariko Imana abageze i Kanani. Haleluya. Natwe turi muri Kanani rero. Muri Kanani mureke turya imbuto. Turya imbuto. Kanani habaye amata n'ubuki. Ariko twebwe twavuga ko twageze Kanani cyangwa twavuga iyi Kanani mvuga nuko 94 uko twari tumeze 94 siko tumeze ubungubu. Yego, Imana igihugu cyacu yakigise neza. Ahubwo icyo dukuriye kumenya tugeza muri Kanani, dukomeze twizera Imana, kuko hari ikindi gihugu cyo mu ijuru tuzajyamo. Abacu bagiye, abacu batuvuyemo bavukijwe ubuzima. Urumva, abacu bagiye bavutswe ubuzima bagiyemo. Rero dukore kugira ngo tuzabasangayo tunezerewe. Rero iyi Kanani Pawulo yavuze ngo ubundi ijuru turirimo hano mu isi, yumva, mu buryo bw'umwuka. Natwe rero mu buryo bw'umwuka Imana yabaye dusogongeza kuri Kanani, ari cyo gihugu cyacu cyiza gifite iterambere. Iterambere riteye ubwoba cyane. Rumva rero abavuga butumwa, abapastor bagakwiye kugira uruhare rwo kongera kubaka imitima y'abanyarwanda. Abanyarwanda biteza imbere, abanyarwanda nibo ba Kristo.
abo twiribwa tubwira, abo tubwiriza, abo dusengera, no kugira ngo abanyarwanda bongere bagire imitima ikomeye, bongere biyubake, dukore kugira ngo Satani atazabona urwaho rwo kudusuzugura kubera ibyabaye mu Rwanda, atazadusuzugura ngo adufate kuko Imana yacu yaraje mu Rwanda, no iri kumwe natwe, irashaka ko dukomeza guhumurizanya. Niba uri umugabo ugahumuriza umugore, niba uri umukobwa ugahumuriza, twese tugakundana, tukagira icyo bita unity, ubumwe bw'abanyarwanda. Dukeneye kugira ubumwe bw'abanyarwanda butagira amacakubiri, butagira amoko. Dukwiye kubwira abantu ko amoko naho yakugeza. Ngiye cyane cyane ko no mu buhanuzi nazanye burimo ko umuntu ugira amoko atazajya mu ijuru. Rero nta moko, ntabwo Imana ishaka abanyamoko. Imana irashaka ko ahubwo dusiga amoko tugasingira icyo Kristo yadufatiye. Kristo arashaka ko twenjuyinga igihe yatubambiye ku musaraba. Kristo arashaka ko tumwinjiramo neza, amaraso yatumeneye kino gihe turimo tukayenjoyinga, twere guheranwa n'agahinda. Satani kinagushukisha, ubundi arabanza akavuga ati reka mwereke ibyashize. Ibyashize bene data abanyarwanda tubisige, tukicare muri Kanani. Iyi Kanani mu buryo bw'umwuka, kankoresha iryo jambo. Imana ishimwe cyane. Rero iduhumuriza mu byago. Hari Imana yasize umumama yatumye utagenda ukaba ukiriho, nuko Imana icyo yadusigiye ni ukugira ngo tugire ibyo dukora tuzabwire abanyarwanda. Imana irashaka ko duhumuriza abanyarwanda, Imana irashaka ko duhumuriza abantu mu buryo bumwe cyangwa mu bundi, urumva, kuko mu buryo bw'umwuka, mu buryo Imana yaduhaye nk'abakozi b'Imana, niyo kubwira abantu ko hari ikindi gihugu tuzajyamo, ari cy'abacu bavukijwe ubuzima bagiyemo. Rero mureke dufatanye, dushyire hamwe, dusenge Imana ikomeze kudukomeza kugira twavanse ibyo, kugira ngo ibyabaye mu Rwanda bitazongera kubukundi. Ubona mu Bukristo cya gihugu cyo muri 90 kuva muri 90 kugeza muri 94 na nyuma yaho, mu buryo bw'Ubukristo ubona harimo itandukaniro? Yego, kiriya gihugu cyo muri cya mbere yaho, cyo cya mbere muri 94, urabona ko Imana yatublessinze abanyarwanda, yaratublessinze. Ubukristo ubona ari ikibazo bw'Ubukristo kera, urabona ntabwo ibintu bya evangelization ntabwo byari biramamara cyane. Bajya bavuga ko ubundi ngo iyi Bibiliya ijambo ry'Imana ngo nta bazungu bayizanye. Rero kera abantu bari batarumva neza ibintu bijyanye no gusenga, hari abari barabyumvishe, ariko ubu ngubu twabaye full understanding, mbese twarumvishe, benshi twarumvishe. Mbese abakristo, hari abakristo, kuko dufite abakristo bagiye bakomereka, ariko Yesu akabasanga kubera ijambo ry'Imana, bakababarira ababiciye, bakababarira n'ababishe, bagasaba imbabazi kubera ijambo ry'Imana. Urumva ijambo ry'Imana twabwirije niryo turi kubwiriza ubu. Hari aho twavuye, hari naho twageze. Ntabwo tukita, ntabwo mbese ya myumvire ngo y'amoko. Kera wasangaga by'amoko babishyize imbere, ariko ntabwo dushyize imbere amoko, dushyize imbere ko twifuza kuzagera i Kanani yo mu ijuru. Niho itandukaniro rihari. Kera bari bashyize imbere amoko, ariko ubu dushyize imbere Kristo. Naho wabonaga ibyo bintu bihari cyane, byari bihari, kuko abapadiri benshi n'abapasitoro basensibilire cyane gukora jenoside. Ariko ubu ngubu ntabwo, nta n'ahantu ibyo gusensibiliza jenoside, gusensibiliza ubwicanyi n'amoko ntaho biba. Ubu ngubu ni ikigaragara ko turi mu murongo mwiza Imana dushakamo, ahubwo dore twibutsa abakristo ko Satani aticaye ashaka ko ariganya abantu. Nta kindi cyazanye Satani, ni ukwica no kurimbura.
bivuze ngo arashaka ubugingo bw'umuntu warokotse. Yego haraba Twarokotse. Bibiri tubwira ko ari ukwiba no kwica no kurimbura. Ibi bice bitatu ubona Satani yaratangiye kubyifashisha muri bino bihe wenda kugira ngo atume bamwe basa nk'abongera gucika intege abibumugisha, cyangwa ubona ibi bice hari icyo Satani yigeze cyangwa ari gushaka kubikoreshaho muri bihe? Cyane kwiba, cyane cyane ikintu cya mbere ari gukoresha ngiye ku gice cyo kwiba. Araza akabwira abantu ngo buriya yarakwiciye, ntabwo mukwiriye gusangira, ntabwo mukwiriye guturana, umuntu akarwara toroma, niko kuriganwa ubugingo. Rero icyo kintu rero nagutangariza ko wowe cyagezeho amajwi, wumva amajwi akubwira uriya yarakwica, ntabwo ukwiriye kubana nawe, siga ibyo ngibyo. Imana iradushakaho ko uwo ni umujura, ari we Satani uri gushaka kuriganya ubugingo. Wowe wasigaye hari Imana yagusigarije, kuba yarakigusigarije rero Satani nakwibe ayo majwi urukumva, niyo majwi ashaka kurimbura ubugingo bwawe. Tugiye kujya kwica icyo bita urwangano. Undi kwica no kwanga umuntu, wica umuntu kuko wamwanze. Umuntu akaba yaranyiciye, umuntu nanangiza nanjye nkumva mwanze, numva namwica, namwifuriza gupfa. Oya, reka ukwifuriza ikintu ukazakimwifuriza. Satani rero ari kuza amajwi menshi, mwange. Oya, wimwanga, ahubwo icyo ukwiriye gukora mwene data, mukunde, umwihorere. Yesu hari icyo akubikiye, kandi abacu bagiye nukuri baratubabaza, ariko Uwiteka hari ibihe, hari aho yabajyanye kandi baranezerewe, barishimye, bararuhutse, bari baruhukiye mu mahoro. Ikindi cyanejeje nuko muzehe wacu His Excellency yakoze ikintu gikomeye, abashyiriraho inzibutso, abubaka inzibutso, bashyingurwa mu cyubahiro. Ubona u Rwanda mu myaka muri 2050 vision yarwo mu Kristo izabigeze hehe, cyangwa izabimeze gute mu Kristo? Bizaba ari byiza, ariko uko ubona ubukristo bwagiye buzamuka ni nako no gukora ibi byagiye bizamuka. Wenda umuntu akaba atashatse kuvuga iki, navuga ku bijyanye no gusambanyi. Urabona ko hateye amatelefone ya smartphone, abantu birirwa bamamaza ama pornography. Ibyo bintu rero ni ibintu byiba ubugingo bw'abantu. Abantu benshi bakabigenderamo, ugasanga bimitse ikibi, bimitse ubusambanyi, bimitse ingeso mbi. Izo ngeso mbi rero ko turi kubwiriza abantu, akenshi abantu bari kuvuga no hari ikindi cyagiye mu bantu, bari kuvuga ngo abakozi b'Imana n'abateka mutwe bari kudushakamo amafaranga, bivemo. Ariko ntabwo ari cyo dushaka. Imana iracyafite abantu yisigarije, abandi 7,000 bitarapfukamira Bayali. Urumva rero, niba turaba Kristo, ukwiye kwera imbuto, ukerera imbuto umuntu wawe, uwo muturanye, mukabana mu mahoro, mushyize hamwe, ntabwo macakubiri ajemo. Urumva rero muri myaka izaza, Yesu yigeze avuga ngo ibisarurwa ni byinshi, twinginge Data ayohereza abasaruzi banyabo. Reka nkubwire, dukeneye ko abavuga butumwa n'abapasiteri n'abaposo dukora cyane. Urabona Satani ari gukora cyane, pornography ziri gucishwa ahantu hose. Iyo ugiye kuri Facebook ubona ibintu, amafoto y'abambaye ubusa. Bivuze ngo dukwiriye gukora cyane kugira ngo hariya muri 2050 cyangwa 40 tuzabe dufite abakristo bazima kandi bahagaze neza. Ariko ijambo rikambwira ngo mu bihe bizaza bya nyuma, mu minsi ya nyuma hazaba ibihe biruhije abagenzi. Abantu ngo bazaba bakunda imiya, bikakaza. Kandi urabona ko icyo gihe turi kugishyingiramo, abantu bari kwikakaza, bari kwikunda. Rero icyo nakubwira mwene data, ntukikunde, kunda mugenzi wawe nkuko wikunda mwene data. Niko Imana dushaka. Ikindi kandi wikwikakaza, ca bugufi. Imana ikunda abantu bicisha bugufi. Muri iki gihe turimo rero, guca bugufi, ugacira bugufi umuntu wawe wakomerekejwe n'amateka y'iki gihugu, bizadufasha kugira ngo umwegere, ube wamwomora ibikomere. Kandi ikindi nabwira abantu twahuye n'ibizazane, nuko icyo tugomba gukora niki, nuko iyo ushaka gukira igikomere urakivuga. Iyo ukivuze umutima wawe urabohoka, bijyanye n'isanamitima. Iyo ukivuze urabohoka. Ikindi kandi
cyaba kikubangamiye ukakivuga ukagira nk'inshuti yawe. Natwe rero nk'abavuga twakwiye kwegera abo bantu bafite ibyo bibazo tukababwira nk'ubu ngubu nateye intambere ndi kugira utende kubabwira ngo wanyegera wampamagara. Kandi hari n'abafite ibibazo bitandukanye tukabafasha tukababa hafi noneho tugakomeza gukomera muri Kristo Yesu. Imyaka hari ikintu nari nkubajije ugaruka ku kintu cyo gusambana no kuva kera ko bivugwa ko ubusambanyi bwabayeho kuva na kera cyane. Ubona uyu munsi hari icyo byahindutseho kuba ubusambanyi bwaba buhari ariko n'abakorera Imana nyakuri bahisobanukiwe bakaba hari, ariko ntabwo bwari buteye imbere nk'ubu ngubu. Uyu umuntu abasha kubikorera kuri telefone. Uvuze ngo kera bwabagaho ariko ntabwo bwari buteye imbere nk'uko ntabwo buri bwari modern. Hanyuma waruvuze iki kindi kuri telefone? Gusambanira ku matelefone. Icyo kintu ko numva kidasa bibaho cyane. None se ntabwo nsobanukiwe ikintu ari kuvuga. Abantu bageze ku rwego bafata telefone umuntu akaba yakwikinishiriza kuri telefone bitewe n'uwo ari kubona n'ifoto bamwoherereje. Ego iyo ni system Satani ari gukoresha kugira ngo arimbure ubwoko bwawe. Kungwiki? Ego umuntu no kaba cyangwa akaba afite umukobwa bakoherereza nyibitsina bakaba bakwikinisha bakaba bakora ibiki bagasambanira ku matelefone. Ibintu biri gukorwa cyane. Uravuze ngo akamwohereza ifoto hanyuma ngo ndakikinisha? Bibaho cyane. Bibaho abantu barabikora cyane. Hanyuma iherezo bikarangira bite? Iherezo nyine arikinisha kandi bikarangira yirangirishaho. Niyo mpamvu mbivuga mu mazina yabyo kugira ngo abantu babyumve neza. Ibi ni ibintu biri Satani ajya agira icyo bita gufata ikintu kitari modern akakigira modern. Ni icyaha cy'ubusambanyi. Ahangaha tuhageze twavuga ngo ibyo bikorwa n'abataramenya Imana. Ndibwira ko hari nta muntu wabuze Imana ngo ibyo babikora n'abapasiteri n'abaki bose aho birimo ikizira cyageza ahera. None se kuba pasiteri ufite umugore hanyuma ugiye kureba ifoto y'umugore wawe wikinishe? Mundaya nibyo reka nyivugaho iki kintu. Dusobanuye neza iki kintu. Urugero dufite abantu baca abagore bawe inyuma, ntaga muca inyuma rero ngo ajye ngo n'uwo mu rugo rwe. Cyakora ni ukumuca inyuma akaba yabona umukobwa. Satani yahagurukije abakobwa bambara ubusa. Buri buka Abayisirayeli babatega abakobwa bambaye ubusa cyarabagwishije cyane. Urumva natwe rero muri iki gihugu Satani yahagurukije abakobwa bambara ubusa. Hari abadayimoni bagendera mu bakobwa. Uwo mupasiteri cyangwa iki irari rikamutera noneho ryamutera agakora bya ndimaze kubabwira akaba babikorera kuri telefone cyangwa bagashaka hoteli bakajya. Umukobwa yego bakabishora kuri telefone. Birashoboka. None se ibyo bintu ntabwo ndi kubasha ubwonko bwanjye kubishyikira. Mu gihe bategeranye batafashe umwanya wo kujya muri hoteli runaka wenda nko ku Gisenyi cyangwa hehe. Yego babikorera ku matelefone kwikinisha. Ni uburyo bwo kwikinisha. Kwikinisha urumva icyari cyo nawe urazi. Abantu bikinisha nta kundi bikinisha urikinisha mu gihe uwo wararikiye utamweye mutafatanye igihe ngo muhure musambane byanyabyo ukikinisha. Ariko ni ibintu bibi cyane. Ni ibintu bibi Satani yahagurukiye n'ikintu n'ibindi ntavugira kuri kamera. Ibyo bintu se n'abantu bari mu mwuka w'Imana basenga ibyo bintu bakabinyuramo? Ntabwo urimo uwo muntu aba ari mu mwuka w'Imana ahubwo aba yaratatswe n'umwuka wa Satani. Ni Satani wahagurukije abakozi bayo. Ibyo bintu no mu itorero urabibona? Yo ugiye mu mwuka niko ubibona. Mu mubiri zo wabibona ko abantu bose ubona basa. Ariko buriya abantu bakora mu mahoteli bakubwira byinshi kurusha ibyonzi. Abantu bakora mu mahoteli abantu bakora bafite amakuru ateye ubwoba yaca barokore. Rero baradufite. Nkaza nkavugira hano kuri kamera nkabwiriza ubutumwa burimo amavuta ariko gasanga nkora ibibi. Gasanga ndi umupastori ariko inyuma ya kamera nkubita umugore ndi indaya
ndikinisha n'ibyo byose cyangwa ndi umutinganya. Bambabarire kubavuga mu mazina ntago dogera, ariko n'ubundi busambanyi buri muvane. Ibi bintu niba biri kwegera mu itorero, gusa twavuga ngo itorero muri 2040 na 50 cyangwa se amadini muri 2050 azaba hagaze hehe mu iterambere ryabo? Niyo mpamvu uri kubona ko turi mu minsi y'imperuka. Satani arimo gukora cyane kuko azi ko igihe cye kiri kurangira, ariko natwe nk'abakozi b'Imana, Imana ihagurukije, ukaba uzi ko umukozi w'Imana uhamanya n'umwuka w'Imana neza, kuko dufite abantu benshi bishushanya abeshya abantu, ndi umukozi w'Imana, ndi umuhanuzi, prophète, ariko buriya umutima wawe wonyine ni ugucura urubanza. Muri 2050 tudakoze cyane, tudasenze cyane, twaba dufite abakristo bake cyane. Nidukomeza ritime turimo, kambahe urugero, abayisilamu bafashe umwanzuro urumva wo ku 2050 bazaba bamaze gufasha isi mu kigero cya 80%. Abayisilamu bazaba bamaze gufata isi, baramaze, abantu benshi barabaye abayisilamu ku kigero cya 80%. Niyo mpamvu mu Budage bari abakristo ubungubu kuri bamaze kuba 70-80%. urumva abakristo mu Budage. Reka nkubwire ibanga abayisilamu bakoresha, bya bintu byagakwiye kuba dufite twebwe abarokore, byitwa urukundo no kwicisha bugufi. Abayisilamu bari kugenda babiturusha, none Imana yarabablessinze, bafite amafaranga, ya mafaranga yabo ntago bayajyana mu nda cyangwa bayagumishe, cyangwa niyo bazijyamo bafite ukundi bayakoresha kugira ngo bakomeze bagure idini yabo ya Islam. Rero bo umwanzuro bafite nuko bagomba kwamamaza Muhammad wabo, noneho bakoresheje ishusho yitwa urukundo, bakajya bahabana ibiryo, amafaranga, bya bindi byabuze mu barokore. Twebwe amafaranga yacu tuyafasha ubu ngubu, abantu benshi b'abarokore cyangwa pastor bayicoka kuri banki cyangwa bakagura amazu bakashyiraho ngaho akabatafasha umuntu. Niko abenshi muri bo, ariko si bose, urumva. Rero abayisilamu bo barabikora n'ibyo, ariko bagagira nawe yo gutanga, baha abakene mu bitaro. Urabibona ko bajya bagaburira abarwayi, abarokore bagaburira abarwayi ni bakeya. Numva nicyo kintu bari gufata, iyo ko ari inshingano dusigirwa n'Umwuka Wera, ndetse na Yesu Kristo yadusigiye. Ubwo Yesu yagaburiraga abantu barenga 5,000 bashonje. Ubwo Yesu yavugaga ngo ugusabye atanga, agaragaza ko ugusabye icyo ashonje akeneye ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa, ukwiye kubimuha cyangwa se ukwiye kumuba hafi. Si no kugusaba, n'uwo wareba ukabona ko abikwiye, ukwiye kumuba hafi. Urwo rukundo ko ari umurage twasigiwe n'ubukristo, kubera iki waje kuducika? Abantu bamefiye, mbese basuzuguye Mwuka Wera. Undi umuririmbyi aravuga ngo igihe ubona udafite urukundo ujye umenya Mwuka, iyo udafite urukundo arigendera. Ahubwo Satani yazanye ikintu kijya gusa nka Mwuka Wera, aragikopiya. Abantu bibwira ko bafite Mwuka Wera, barabandi umukristo, ariko ugira amoko. Ndi umukristo uri igisambo, nta muntu waha n'ikintu na kimwe, uraho gusa. Uri umukristo wabatijwe mu mazi meza. Urumva bya bindi twiyambitse isura ya gikristo, ariko tutariyo. Kuko ibintu bigaragaza ko turi abakristo biri mu Bagalati ibice 5, imbuto z'umwuka. Imirimo ya kamere n'imbuto z'umwuka. Rero hariya mu Bagalatiya ibice 5 bagaragaza umuntu utari umuntu w'Imana, cyangwa umuntu Mwuka Wera yagiye, n'umuntu ufite Mwuka Wera. Naho ngaho babitandukanyiriza. Dukwiye rero muri iki gihe ubona ko abayisilamu ikindi bakora, bo bavuze ko bagomba kuza bakabyarana n'abakristo, kugira ngo umuntu ubyaranye n'umukristo iteka numva ko biba bimukurura kuza mu Islam. Numva bo baturusha, bari gukoresha ubwenge bwo mu mutwe, ariko ijambo riravuga ngo abayo Imana irabazi kandi yabashyizeho ikimenyetso. Tukiraho ntabwo twebwe tureba wenda uko bakora ibintu byabo, ibyo ntabwo tureke kubirebaho cyane kuko ni ibyabo. Ahubwo noneho tugewe aho nifuza ko twibanda,
urukundo rw'abakristo ese kuki babona ubutunzi bwabo ntibabushore mu kwamamaza ya nkuru nziza ya Yesu Kristo ngo bayigeze kure hashoboka, bayishore muri media nk'izi ngizi zibafashe kugeza ubutumwa bwabo kure, banabishore mu bikorwa by'urukundo, so nko gusura abarwayi kwa muganga, gufasha abatagira kivurira, b'imfubyi n'abapfakazi. Ibi bikorwa twakabaye dukora nk'uko ari Yesu Kristo wabitangije. Ubona impamvu tubyikura cyangwa se bidakorwa ari iyihe? Satani yabibyurwa icyo bita inzangano, ariko Satani Yesu yaramutsinze, kandi natwe tuvuga ko turi abakristo Yesu Kristo watsinze Satani. Ubu ngubu ikintu kiri kuba mu bakristo, buriya Satani kera byabaga bigoye mu nzu y'Imana abantu, reka nyivuga gutya, abakristo hari ikintu batakaje. Yego, icyo kintu ni ikihe? Umukristo wa kera yirizaga ubusa iminsi 3 akavamo afite imbaraga zo kurwana na Satani. Ariko umukristo w'iki gihe icyo ni kuza mu rusengero agaterana ku cyumweru gusa, undi akazahamagara umukozi w'Imana profete nsengera afite ibyifuzo ngirikanyarira. Urumva batakaje ubwimerere wo gusenga, ntago bakiriza ubusa. Hari ibindi bintu byaje byitwa bimeze nk'amasengesho, ugasenga kwiriza ubusa nijoro nimugoroba ukarya, ntago ari amasengesho. Umukristo wa kera yafataga umwanya akagira ute, akavuga ati niba ari iminsi yakonje, akavuga ati iminsi yakonje ntagiye mu kazi, reka nyifatemo ibihe byo gusenga, kuko Satani ntabwo yicaye nawe ari gukora. Ariko ubu ngubu abantu ntabwo bagifata amasengesho yakwiriza ubusa. N'aba bavuga butumwa birirwa kuri YouTube, biragoye ngo n'umuntu ufata iminsi 2-3 ukuri ko muri iki gihugu kugira ngo n'umuntu usenga amasengesho iminsi 7 utampfa kumubona. Kandi mu bantu bayakoze nanjye nayakoze kera ariko ngira umusore 2018-2019. Ntihari wavuga ko wenda wakwivugira ko abandi bayakora? Hari abayakora, ariko ni bake nkurikije nabo mpura nabo benshi nayo iminsi 2 cyangwa umunsi umwe biragoye ngo bayakore, ahubwo baririra ibyo kurya n'ibyenda ngo n'inda nayo ni ibiryo. Urumva ko Satani yamaze kwimikamo ikintu aho twavumiraga imbaraga. Satani niho yagiye aricarira, ntabwo ariho tukizibonera. Niyo mpamvu usigaye ubona hari abakozi b'Imana bagenda uko Imana idashaka, kubera ko igicaniro cy'Imana cyarazimye muri bo. Kuba abakristo batakiri gukora amasengesho, ubona hari icyo byasenye cyangwa byangiza cyane ku murimo bakora? Cyane, biracyangiza cyane, kuko abantu baravuga ngo turi muri viziyo, ariko buriya viziyo yagakwiye kugena no mu Kristo. Viziyo itazi Imana, iyo viziyo iyo nta viziyo nzi, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukora bakora ibyo utwara. Ikindi kandi imaze ibwira umuntu iti dore kuba Uwiteka ni ubwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Bivuze ngo ibyo bintu kuva mu byaha, urumva kuva mu byaha no kujijuka, kumenya ubwenge bw'Imana, nibwo bwenge Imana ikoresha, nibwo bwenge bw'umukiranutsi. Rero iyo utakaje aho ukura ubwenge, nta handi dukura ubwenge. Urumva fona chattinga, agira ute WhatsApp na Facebook byatwaye abantu, ntabwo bakibona umwana wo gusoma ijambo ry'Imana. Ese hakorwa iki noneho kugira ngo umurimo w'Imana urusheho kwaguka, tubone n'uburyo bwo kubwiriza benshi biruseho? Ikintu nabwira abanyarwanda nuko batagomba kureba ku muntu, bareba Imana. Niba urugero, ariko Imana yigaragariza mu bantu. Hari abantu bishyiramo bakaba addict, urugero bakavuga ati mfite bishop wanjye. Bishop rero iyo bamubonye amakosa baragwa mu mitima, gutya rero nawe yabikora. Ahubwo abanyarwanda Imana iradushakaho iki? Duhanga amaso ku Mana. Niba Imana intumye gutya, umva icyo ndi kuvuga, wumve ubutumwa ndi kuvuga, wumve icy'Imana. Kandi ikindi mwikuremo ikintu rero ngo abantu n'abana ngo abakozi Imana babaye bateka mutwe. Ntabwo turi abateka mutwe, ntabwo nafata umwanya wanjye ubuse ibi bimaze iki se? Nuko inyungu mfite nuko nanjye ninkora umurimo wanjye neza, nanjye nza uyu murimo ndi gukora wo kujya mu ijuru, uyu murimo ndi kuvuga butumwa
nawe uzaka nk'inyenyeri kuri njye kuko nzaba nawukoze neza kuko ni umurimo w'Imana. Imana izampembera kandi nkiri mu isi Imana ikankubira ishuri ijana. Wikwibaza ku byo uhaba abo bagusengeye, ubwibaze ngo ese ngiye mpagaze icunga izamu ryawe, wicunganwa nanjye uri kukubwira ahubwo ucunga izamu ryawe. Nibo mpaye ikindi nakwiyama bakozi b'Imana bakabana amafaranga, ntago nyemeranya nabo, ahubwo nemeranya n'umuntu niba ngusengeye ukumva ko hari cyasubijwe ukagira ute ukampa, cyo nta cyaha kirimo. Ahubwo ikibi ni kwaka amafaranga, tanga ya babishyize mu bipimo, tanga 5 cyangwa 10 cyangwa amadolari binini, ibyo ntago ari byo. Ahubwo tubanze tubwirize intama zibanze zihage, nimara guhaga tuzikama umukamo ufatika, kandi umukamo niwo intama nizatanga umukamo, ntago ari twe tuzayaka umukamo. Imana iguhe umugisha. Icyerekezo ubona izi media twe tuzikoresha zikwiye gukora cyangwa se zikwiye gukoreramo kugira ngo turusheho kugeza ku butumwa bwiza. Erega he nubwo ubusanga ufite umugambi munini wo kugeza ku butumwa bwiza, ariko ugasanga ukabura abantu mufatanya muri rwa rugendo bo kugushyigikira, bo kugufasha mu buryo bwo gukorana nabo, cyangwa se bwo kunoza uburyo mukora ngo umurimo wanyu ube mugari. Ndibwira ko nkahangaha iki kintu cyo ujye ukitekerezaho, iki ubona ari iki cyakorwa. Ikintu dukwiriye gukora bikumva ko YouTube ibaho ibinyoma byinshi, ni naho Imana iri gucisha ijambo kugira rigere ahantu hose, no mu buryo bwo kugira ngo Imana izamure n'iki gihugu cyacu mu buryo bw'iterambere. Turavuga ubutumwa, nawe washinze cano Imana ikaguheramo umugisha. Niba abantu bo mu Budage cyangwa muri Amerika bandebye ndi kuvuga ubutumwa, bagafashwa, bagakira indwara, bagahabwa imigisha, nawe ubwawe abazakureba hari ibyo YouTube kugenera. Bivuze ngo icyo dukwiriye gukora, abantu bareka imyumvire mibi, imyumvire Satani ari kubashyiramo, bikoma abakozi b'Imana bavuga ubutumwa. Turabafite kera n'abantu z'ibinyoma n'abakozi b'Imana batari beza bari bahari kera. Ahubwo mureke nk'ubu ndi kukubwira ngo hanga amaso ku Mana, ntago nkubwiye ngo umpa amafaranga yampaye waba ari wowe ngiriye muwe, ariko ntabwo ari byo naje kuganasha kubwira ubutumwa bwiza, kwihana ibyaha kandi ugakunda mugenzi wawe. Birasa nkaho ikibazo nakubajije wenda utagikomojeho nk'ubishaka. Nakubaje nti izi media ubona ari iki cyakorwa, kuko hari ubwo ndaguha urugero, hari ubwo uri mu murongo kwamamaza no kugeza ku butumwa bwiza, ariko ugasanga babantu bahari ni babandi bari bukubwire bati twebwe ibintu byo kwamaza ubutumwa bwiza ntabwo bikundwa, reka tukore ibi n'ibi, reka tugemo aha n'aha, reka twigire muri uyu murongo, kuko bumva bo ariho bihuze cyangwa bahagarara bakumva bemye. Ubona ari iki cyakorwa, cyangwa se ubona ari uhe murongo wakorwa kugira ngo ubutumwa bwiza tubugeze kure hashoboka? Icyambere nuko tugomba kudacika intege, never give up, kuko gospel imaze gufata ikiro kinini ku isi cyane. Ahubwo niducika intege, abo baguca intege ahubwo ni Satani mubwire rero ngo mve nyuma Satani, komeze wavanse wamamaza ubutumwa bwiza. Niko bimeze, wavanse uguca intege mureke ukomeze uhanga amaso Imana, kuko isi ntabwo izigera ibura abantu baguca intege mu byo dukora byose. Dufite abantu benshi baduca intege, ugasanga umuntu urabwiriza uvuga ubutumwa akavuga ubwo bugoryi waburetse, ibyo bintu byari bya kera, direka ibyo ngibyo nta mafaranga abamo. Ubutumwa ndi kwamamaza nibwo bugomba kungaburira, kuko Imana ifite uko yabigenza nkarya kandi nkarambara, sibyo? Nawe ubwawe uri gushinze ufite YouTube, Imana igomba gukora ibikomeye. Imana ifite inzira nyinshi cyane yacishamo ikakugirira neza. Bivuze ngo nducika intege, message irimo ko tugakwiye gucika intege kandi tugasengera ibyo turimo. Niba ari umukozi w'Imana agasengera ivuga butumwa rye, niba uri umu-YouTubers ufite channel ugasengera channel yawe, kuko Imana ni ishobora byose.
hari message nshaka gutanga nsoza. Yego umwanya ni wawe. Tugasoza. Hari ijambo riri muri Yesaya 26:3 rivuga ngo ugushikamishije umutima uzamurinda we amahoro masa kuko akwiringiye. Ugushikamishije umutima uzamurinda amahoro masa kuko akwiringiye. Abanyarwanda mushikamisha umutima ku Mana nukuri kandi Imana ije kuduha amahoro masa kuko niyo dushikamishije umutima. Ko byagenda kose ibyo twabivuyemo ibyo twarenze byere kuguherana aho gushikamisha umutima ku Mana kandi izagwa iri kuguha amahoro masa kuko igufite umugambi kuutaragiye nuko twabuza abacu nuko Imana yari kigufite ibindi ishaka gukoresha. Rero bene data icyo Imana bashaka muyishikamishije umutima wanyu muhanga amaso Imana izabagirira neza kandi izabaha amahoro masa. Mwakoze. Imana guhereza umugisha, turagushimiye wakoze kwitabira ubutumire bwacu. Mu gihe ufite niba hari ikindi wumva ufite ku mutima usigaje watambutsa umwanya uracyari wawe. Abantu bashobora kuvuga ati uyu muntu ni iki ndumuvuga butumwa ariko nkunda numva nkunda kumva amashi undi niba ari amatangazo andyoherana amatangazo yo kuvuga ngo Imana yankoreye iki. Ndagira ngo rero umuntu wifuza ko twazamusengera, umuntu wifuza ko twazamufasha, niba afite igikomere cyayo cyose yazampamagara. Nimero yanjye nongere nyitanga nuko mbere narayitanze mu kiganiro ni 82970831 0788970831. Iba no kuri WhatsApp ushatse wamamagara cyangwa ukoresha WhatsApp ukagusengera Imana ikakugirira neza kuko iyo mpano ikiyimpereye no kugira ngo abantu bakomere bamenye Yesu bareke n'ibyaha kugira tuzajye mu gihugu cyo mu ijuru amahoro. Imana iguhereze umugisha. Reka duhamagare ubwami bw'Imana bose kurushaho kubana natwe twese turi mu bihugu bitandukanye twarimo twumva iyi mpanuro cyangwa se iyi nyigisho kugira ngo umwuka wera arusheho kudushoboza no kudukomereza mu bushake bwayo kugira ngo umurimo wayo urusheho kwaguka no gutera imbere natwe duhinduke bashya turusheho kurabagirana nk'uko ijambo ryayo ribitubwira ngo muzarabagirana nk'inyenyeri zo mu kirere. Intego rero ni ukuvuga ubutumwa bwiza kugeza kure nuko abantu babona ubutwari n'ibikorwa by'ubumana ku buzima bwabo ku bw'inshuti zabo no ku bw'imiryango yabo. Amen. Mana turagushimiye. Haleluya. Izina ryawe nirihimbazwe mu mahanga yose. Shimwa Gitare. Ndagusabye ngo ubutwari bwawe bwije mu mitima yacu twese. Ryajwi ryawe ryongere rikomange mu mitima. Udushoboze tuve mu mwijima tumurikirwe n'umucyo wawe. Haleluya. Kandi umucyo wawe Kristo umurikire abadukikije bose. Inshuti zacu basobanukirwa igitambo watambye Golgotha ubwo wemeye bagakumena amaraso Yesu kugira ngo twebwe duhabwe agakiza. Urakoze kubw'iyi mpanuro unyujije mu mukozi wawe. Uyu munsi turayumvise udushoboze kugira ngo ihore iziritse mu mitima yacu. Uhere none n'ibihe bizaza tubisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen. Ururembo TV ishakiro ry'amakuru yizewe.